Ariko noneho bitewe n'uyu muhanda wacu mubi. Ni abatuye mu bice bigiye bitandukanye bigize umurenge wa Gashaki ho mu karere ka Musanze. Abatuye uyu murenge nk'umwe mu mirenge iri kure y'umujyi wa Musanze bavuga ko bagorwa no kugeza ibyo bejeje ku masoko ndetse no kuzana ibindi bakeneye, bitewe no kuba umuhanda wo muri uyu murenge ubahuza n'ibindi bice udakoze. Umuhanda wacu warangiritse bikabije ku buryo nabonye ari ibinogo. Nk'abantu tukiri urubyiruko dukenera kugura ibinyabiziga, ariko wareba uburyo ki umuhanda wacu umeze ukibaza uti: "Se icyo kinyabiziga ubundi ntakigura kikamara kangahe kigenda muri uyu muhanda?" Imbogamizi dufite ko umuhanda umeze kuriya, nshobora kuba ndi gushaka kwiteza imbere, ariko kubona aho kunyura ngo ngere ahantu nshaka bikangora. Wenda hari uko nakora nk'umushinga wo kuvuga ngo nshaka gucuruza amagi, kandi amagi yanjye nshaka kuyageza wenda ku muhanda, imodoka iragera ikajya igenda, ariko kuyakura hano nkayageza aho agomba kujya n'uyu muhanda umeze gutya bikambera iki imbogamizi yo kugira ngo umushinga wanjye ugere aho nifuza. Nyine nk'ingendo zijya i Musanze ziratugora cyane, kubera ko umuntu aca mu binogo, ugasanga nka moto iri kugenda, mbese nk'umurwayi urembye usanga ari kwangirika. Nk'uyu avuze ibiryo by'inkoko, bambe avuze ku nkoko, ariko no kugira ngo tubone ibiryo byazo kubera umuhanda ari mubi inaha biragorana, kubera ko imodoka kugira ngo zihagere biragorana cyane. Ubusanzwe uyu murenge wa Gashaki uri ku nkengero neza neza z'ikiyaga cya Ruhondo, ibintu bituma abashoramari baza gushaka ubutaka bwo gukoreraho ibikorwa by'ubucuruzi, gusa ugasanga bakorwa n'iyangirika ry'umuhanda ubageza muri aka gace. Icyifuzo ni kimwe ku batuye Gashaki, ngo ni uko umuhanda ubahuza n'ibindi bice wakorwa, bityo bakarushaho kwiteza imbere. Nk'abanyamakuru icyo twabasaba ni ukudukorera ubuvugizi, sinzi. Umuhanda ugakorwa. Umuhanda ugakorwa. Urubyiruko cyane cyane rwa Gashaki dufite icyifuzo cy'uko twagura ibinyabiziga tugakorera amafaranga. Nsengimana Claudie, umuyobozi w'akarere ka Musanze, warizeza abatuye Gashaki ko ikorwa ry'uyu muhanda rigomba gushyirwa mu byihutirwa. Aba ba mukerarugendo batugana, aba bashoramari barimo baza, natwe kandi ubwacu tubashe kugira umuhanda mwiza udufasha, bityo biyongereye n'agaciro ubutaka bwacu. Bahoze bambwira ngo uyu munsi kugira ngo ubone ikibanza kuri aya mazi muri iyi nzu nziza, ngo ntabwo wajya gutanga muri miliyoni zingahe zingahe 5. Urumva se atari ibintu byiza? Ibyo byose ni ibyiza dukesha ubuyobozi bwiza. Kugira ngo rero ibyo bikomeze no kuno muhanda nawe tuwushyiramo ibikenewe. Muri rusange ngo umuhanda uhuza umurenge wa Gashaki n'ibindi bice uramutse ukozwe byatuma agaciro k'ubutaka muri aka gace kiyongera, bityo bikarushaho guteza imbere abatuye uyu murenge. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.